Nyambo ari guterwa amabuye nyuma yuko atangaje ko adakundana, atigeze akundana, ndetse bitazigera bibaho ko yakundana na Titi Brown. Bizamera bitewe n'ushakana na Titi Brown? Ntabwo nzashakana nawe. Kubera iki? Nese kubera iki nshakana nawe? Nese njye nkundana nawe? Couple yanyu twarayikunze. Ntabwo turi couple, nta nubwo twigeze tuba couple. Ntabwo ngeze mu couple. Kandi ibintu ni ubwa nyuma mbivuzeho. Ubu wangereranya na Titi Brown kuri wowe? Wasanga unanamurenze. Ntakubeshye, abantu bakunda couple yawe na Titi Brown. Sinzi uburyo abantu bazemera ko itabaho kandi bo mu mutwe barayifite. Umva rero, noneho uyu munsi mbakurire inzira ku Nari murima. ngiye kubakurira, ntuze kuba. Oya, mbakurire inzira ku murima. Nta couple yanjye yigeze ibaho n'uwo muntu. Na Titi Brown uri Nta ufite umuntu. nubwo izigera ibaho. Nyuma y'uko rero Nyambo amaze gutangaza ibi ngibi, uwitwa Aline yahise amugenera ubutumwa burebure cyane burimo amagambo akomeye cyane bugira buti: "Nyambo, natangiye kugufollowinga kubera umubano wari ufitanye na Titi ubwo mwavugaga ko muri inshuti magara. Birashoboka ko atari buri gihe ibyo umuntu yifuza byose bigerwaho, gusa njye nahoraga nizeye ko igihe kimwe muzaba couple, ndetse mukazagira n'aho mubana nk'umugore n'umugabo iteka ryose. Ibyo rero ntibyigeze bibaho, kandi ubwo hari impamvu yabiteye. Gusa kuza hano nanone ukihenura kuri Titi ni amakosa akomeye cyane urimo urakora nk'umuntu wigeze kuba hafi yawe. Yego, birashoboka ko wabihakana, ariko wowe na Titi mwahoze muri mu rukundo. Erega hari na videwo zibigaragaza mufitanye umubano udasanzwe. Bityo rero, nk'umusore wigeze kukwitaho, si ibyo kwiyerekana umwiyitirira nk'aho ntacyo yigeze akubera mu buzima bwawe. Titi Brown ni umwe mu bantu bagufashije kuba icyamamare. Nta muntu n'umwe uzi neza aho ubuzima bumwerekeza, niyo mpamvu ukwiriye kwicisha bugufi. Titi uri kumusuzugura kubera umurusha amafaranga, gusa ejo Imana ishobora kumuhindurira ubuzima ikamushyira hejuru yawe. Ntuzigere na rimwe wiyemera ku muntu mwigeze gukundana, kubera ko ibi byose byatumye mfata umwanzuro wo guhagarika kugufollowinga ku mbuga nkoranyambaga zose ukoresha. Ntabwo uri umuntu mwiza nk'uko abantu babitekereza." Uyu muntu uko yabyegereje umutima cyane ra! Ikibazo mbaza mwebwe mwakurikiye umubano wa Titi Brown ndetse na Nyambo Jessica, mwabonaga bari mu rukundo, cyangwa uyu Aline afite ikindi apfa na Nyambo Jessica? Titi Brown na Nyambo ntibigeze bakundana, bwari ubucuti gusa. Tuganire. Njyewe ndi Mideli w'Abanyarwanda.